Ubwo wabuze n'ibindi biryo wazana atari ibi ngibi? Ndi mu kukubona nkama mbona umwijima urabaye, izuba rihariva. Wowe wamubona ko ino joro turarira igisheke n'impengeri. Aho. Impungure. Urebe kigutunze hano. Gideri. Basi iyo ugura umutwe w'ihene tukanywa n'iriya sosi yaje. Uriya mafaranga yose, none uraje ureguye kuri None wampimye. Ariko se ko atari ubwa Ngiye mbere? kubwira abagaramvu rero. Aya si bose, si uku baza barya, si uku bose baza barya. Makunzanaho induru. Ukugi ni nk'isukari, ni mwabo w'isukari. Uku tuba twaguze amata, twatetse icayi, urumva? Noneho amazi, iyi ni isukari. Kararyoshye nubwo nyine ari ibibazo. Witegura ibitaro, witegura ibitaro. Oya. Kuraseka. Ariko nta kundi none. Kuraga ngo wodisha bene uku kuntu ariko niki? Cyangwa ubona ku gifu cuzura, ariko turiye, uriye ibishyimbo, uriye impungure. Ariko ibintu nabonye muri Kenya. Uriye isukari, unywe ikiga n'icyayi. Aya mazi si uvange n'isukari ntibe icyayi. Oroha, oroha turye. Bari hano hanze. Turyame. Ga bari aha hanze ngo bariya ngo bafite bakuru babo hanze. Bakuru babo. Uzi ko hari mu kukubona utambutse hano akagira ngo ugire ubwenge. None ndi igipfu. Ifaranga ziri z'uku kwezi. Zari induka zo bita ku byarangiye. Ni mawe dore do ndacecetse, ariko umugambi w'uku kwezi. Kuranarumanga nagerageje ngo ndaguha basi ngwezi kinini, urumva nindya gatoya, ariko nzi kukamara mbere yanjye nurangiza utange umusakurizo. Kukimara gusa. Ko Reka turye. uzi ko uri mu kumerera nk'umushugi uri mu guhanda. Komeza uvuge, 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 nibura bibura. Ku isi utazi umubiri azawita uwe nyine, uri mu gufata uwo mubiri ukawita uwawe. Bya gice biranaryoshe. Uri mu gufata uwo Nibyo mubiri tuba turya ukawita guhera uwawe. ku bunane kugeza ku wundi bunane. Uri mu gufata umubiri ukawita uwawe, ukawugaburira ibyo kurya bidakwiye, ugafata amafaranga ukayica nabi. Cyangwa ni uko ndya ngahaga. Wandike. Cyangwa ni uko ndya ngahaga. Sina mengi kupita hayo. Noneho umuntu uzagisheke waba winjira. Umuke musonga. Wamubaga. Musonga. Ariko Imana ishimwe. No Imana, ariko ni wowe ubaye gutyo, ni wowe ubaye gutyo. Kanje kunywa amazi. Wahezwe. Oya. Genda uje kujaba amazi uvaho. Oya. Uwo mucamanza ntukore ku mucamanza. Ahubwo birangiye, reka mbijane, ndasanga wabimaze. Oya, oya, nusanga wabimaze. Ndekura gwandike. Ndekura gwandike. Cyatembye hano. Ndekura gwandike. Ndaje, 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 utabimara. Ariko mana, ariko mana, uku nuku waravuze ngo muri Kenya nzubane n'umuhungu, wavuga ngo mbane n'umuhungu umeze gutya muri aya mazu. Inzu tugira inzu nziza tubamo hanze ni ukwibona ariko mana kwishaka.